هللويا. لا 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 ineza y'Imana ibe kuri wowe kandi amahoro y'Imana ganze ubugingo bwawe uyu ni wa mwanya kuri mwene Rekabu TV tugiye gutarama tugiye kuramya tugiye guhimbaza ndagira ngo tubane muri uyu mwanya mu izina rya Yesu uyu mwanya uyu mugoroba aya masaha igitondo bitewe n'ahantu herereye unezererwa Imana kandi wiyumvemo izindi mbaraga hari imana ishobora ibintu byanze gushoboreka hari imana irangiza ibyanze kurangira hari imana yubaka ibyanze kubakika bigakomera hari imana ikomeza amava sukuma amaboko atendebutse hari imana yafata nawe imana ifata yawe nawe imana ikubake wangiriye neza mana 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 cyagiye wangiriye neza mu minsi ikomeye wangiriye neza mu minsi y'inzara wangiriye neza mu minsi y'ubushomeri nabuze minerivare wangiriye neza tili sapilima etalagoni fonda la shita la binima hashimbwe imana yabanye natwe uri mana mana wabaye imana uri mana mana wabaye imana uri mana mana wabaye imana mana uri mana wabaye imana abantu baduhunze wabaye imana baturetse wabaye imana nta buzima wabaye imana nta byiringiro wabaye imana twakubonye mu makuba mu ntambara zikomeye wabaye imana 94 wabaye imana muri covid wari wabaye imana cyagihe twari mu nzu wabaye imana tudafite ubuzima wabaye imana ala sitiri bini fosa la drone bone fosta shano benegre ndagira ngo umuntu wese yibuke aho imana yamubereye imana wibuke aho imana mwatambukanye wibuke aho imana mwambukanye wibuke ubuzima bugoye imana gutambukijemo ushimire imana ushimire imana ushimire imana abo Yesu arindisha amaboko ye amubisha ubasha kubageraho n'amaganya abasha guhagarika we imitima irindwa n'umucunguzi wiringira imana uyiringire nabura amahoro meza adashira wiringira imana uyiringire la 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 ba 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 naundi wasana Yesu naundi wasana we naundi wasana Yesu naundi wasana we naundi wasana umwami Yesu naundi wasana we naundi wasana Yesu naundi wasana we uri imana yacu shaka sebeni turirimbe naundi wasana imana naundi wagereranywa n'imana naundi muntu uhwanye n'imana mu buzima bwawe mu kubaho kwawe imyaka ufite iyuma ntudo before ndagira ngo umenye ko nta yindi mana itari yo mwinjuru nta wundi muntu wakora iby'Imana yakora ugirira Imana icyizere ugirira Imana icyizere Imana ifite imbaraga zirenze
imirimo yawe mana yose iratebuje Ibyukora byose mana byose birahebuje nicyo kidutera mana guhora tukuririmba tuvuga ibitangaza imirimo wakoze iyo nibutse imirimo wakoreye ubwoko bwawe bintera kugushima imirimo wakoze iyo nibutse imirimo wakoreye ubwoko bwawe Minera kugushima umirimo wakoze haleluya iyo nibutse imirimo wakoreye ubwoko bwawe minera kugushima kumirimo wakoze Uri mwiza Yesu urenze imitekerereze yacu urahambaye cyane ukomeye cyane kuruta abantu uyu mwanya turimo wo gushima wo kuramya wo guhimbaza byabihe byari bikomeye warabihinduye mana Byabiye byari bikomeye warabihinduye mana Imbere yacu hari hacuza umwijima wicura burindi Irya no hino nta nzira yariho yo gutabarwa mana we Waje nk'umurabyo uradutabara Waje nk'umurabyo uradutabara Mana nzagushimisha umutima wanjye Nzavuga ibigwi by'amaboko yawe Nzavuga ineza wangiriye mana we Byabihe byari bikomeye warabihinduye mana byabihe byari bikomeye warabihinduye mana byabihe byari bikomeye warabihinduye mana we byabihe byari bikomeye warabihinduye mana Imbere yacu hari hacuza umwijima wicura burindi Pima irya no hino na nzira yariho yo gutabarwa mana we waje nk'umurabyo uradutabara mana waje nk'umurabyo uradutabara mana waje nk'umurabyo uradutabara Mana nzagushimisha umutima wanjye Nzavuga ibigwi by'amaboko yawe Nzavuga ineza wangiriye mana we Byabihe byari bikomeye warabihinduye mana Ndagushimiye ko hari ibihe wahinduye Ndagushimira ko hari iminsi wigijeyo amavi yanjye aragupfukamiye ko hari iminsi wakuyeho telapiko siti fodre de chance hari iminsi wagabanyije satani yari yasirije inzobo yari yacukuye inzobo urazisibya
umwanzi yari yapanze ngo dupfe urabihindura uduha ubuzima. Ah la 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 anaweza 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 Jehova. Hari inzobo umwanzi yari yaturemeye urazisibya, hari amabuye umwanzi yadusizeho yatuvanaho. Ndagushimiye muri uyu mwanya, ndagushimiye muri uyu mwanya. Umuntu wese unkurikiye, umuntu wese utwumva utureba, yibuka iminsi wamutambukije mibi, ya minsi ya coronavirus, ya minsi yaguma mu rugo. Ibuka cya gihe ubuzima bwakurangiranye, ibuka cya gihe iminsi kubanye mibi, ibuka cya gihe bene wanyu bagutaye, ibuka cya gihe mu ntambara ditasika udafite aho kwihisha naho guhungira ufite. Imana yabanye nawe. Ibihe bizashika abami bahinduke, abantu benshi bazibagira rya jambo ry'imfatiro z'isi. Wibutsa abasigaye begereye antebe bitwaje intwaro zose z'ukuri. Tuzamuke wa musozi wera, tuzamuke wa musozi. Tuzamuke wa musozi wera. Ibihe bizashika abami bahinduke, abantu benshi bazibagirwa rya jambo ry'imfatiro. Bilasika etala talabinima. Wibutsa abasigaye begereye antebe bitwaje intwaro zose z'ukuri. Tuzamuke wa musozi wera, tuzamuke wa musozi wera. Uri Imana y'amahoro, uri Imana y'amahoro. Ndasabira Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, imbaraga zo kunesha. Bibuke za nzandiko, ibihe ntibikabamaremo imbaraga z'umutima. Ibihe ntibizakumare imbaraga z'umutima, ibihe ntibizakumare imbaraga z'umutima. Amafaranga ntazakumare imbaraga z'umutima. Tela sapini mashata dodre. Ariko ibihe ntibikakumare imbaraga z'umutima, ari kwibihe nibikakumare imbaraga z'umutima, ari kwibihe nibikakumare imbaraga z'umutima. Wanyeretse neza ineza, wanyeretse ineza ihambaye, wanyeretse ineza ineza, wanyeretse ineza ihambaye. Urakoze Mana, urakoze kumvise gusenga, urakoze kumvise gusenga. Uyu mwanya w'igitaramo
uwo tubanye uzamuha umugisha uzatwibuke kumusama kuba no kuwa ibyago imana ikwibuke kumusama kuba no ibyago imana iguhe icyo umutima wawe ushaka zaburi ya 50 hari umurongo uvuga ngo kandi unyambaze kumusama kuba no ibyago nzagukiza nawe uzanshimisha nagira ngo wambaze imana kumusama kuba no ibyago imana izagukiza cyagihe cy'ibyago ariko bari yavuze ngo cyagihe ubwo twari tugoswe nta byiringiro twari dufite cyagihe ubwo twari tugoswe nta byiringiro twari dufite cyagihe cy'amadeni kituzengereje nta byiringiro twari dufite nubwo gusurana bitari byemewe umwuka wawe waradusuraga ubwo inanga zacu twari twarazimanitse ineza yawe yatugeragaho twumvaga amakuru y'ahandi tukarushaho kugira ubwoba twakomezwaga na za nzandiko zawe twumvaga amakuru y'ahandi tukarushaho kugira ubwoba hari igihe bitari byemeye gusurana umwuka w'Imana waradusuye hari igihe bitakundaga kugera kuri mugenzi wawe ariko umwuka w'Imana mwarabanaga hari igihe bitakundaga kugera kwa bene wanyu ariko ineza y'Imana yakugezeho hari iminsi wabonaga ari iminsi igoye cyane umwuka w'Imana yarakugendereye cyagihe ubwo twari tugoswe nta byiringiro twari dufite cyagihe ubwo twari dushobewe la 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 tuzirikanye iyo neza tuzirikanye ubwo buntu tuzirikanye urwo rukundo muri ya minsi yaguma mu rugo mu byibuke ibuka ya minsi ya COVID bavuga ngo nta urenga karere bavuga ngo nta urenga umudugudu byabihe byari bikomeye warabihinduye mana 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 we byabihe byari bikomeye warabihinduye mana we byabihe byari bikomeye warabihinduye mana ya misi ya maganyara warabihinduye mana bitirira salabinima ashoba dakotisa hari misi wakuyeho hari misi yarigoye wahinduye abari mu mababa y'Uwiteka nahisi yahinduka twewe turashinganye abari mu mababa y'Uhoraho nahisi yahinduka twewe turashinganye umva kandi imana ikurebera aho imana iturebera aho tutareba imana iturebera cyagiye kwa muganga imana ikurebera abana ku ishuri
Imana ikurebera abawe bagiye mu kazi Imana ikurebera uwabasize mu rugabana Imana iturebera aho tutareba Imana iturebera aho Imana iturebera aho tutareba Urakoze mana kuduhaye umwanya ungana gutya wo kuba imbere yawe haleluya haleluya ukabwira imana yawe ubunini bw'ikibazo ahubwo ubwira ikibazo ubunini bw'imana yawe izagufasha izagufasha mwifurije umugisha w'imana mwifurije guhirwa mwifurije gutabarwa n'imana witwabanye imana iguha umugisha mu izina rya Yesu amen